situation. Every day, every time, buri munsi nugora dushwana dutongana dupfa ubuntu bw'amafuti budafite cumi n'agaciro, umbwira nabi nkubwira nabi, untuka nkutuka. Ese uba ubona ibintu bizatugeza he? Ntawe niwe mbaza sheri. Si ubundi bumbaza ibyo bibazo, ibyo ukora n'ubizi. Uri kundana y'ibyo bibazo, wirirwa mu ndaya, uri mu bandi bakobwa, wirirwa unca inyuma, urara mu tubari n'abandi bakobwa, ukaza umbwira ngo shira unzanaho amatiku. Ariko nkuko nabikubwiye, buri munsi ngusaba imbabazi, nakubwira ngo mbabarira byanje. Erega nanjye ndi umuntu, nanjye birancika rwose. Naragusabye ngusaba imbabazi, mbabarira. Wagiye unyumva pasi buri munsi ushaka kuzana amagambo. Yego izo nzoga ndaziba, ako nyine nizo ndaya unshinja buri munsi. Yego ndabisabira imbabazi, ariko genda. Akushu, kumbe nshaka ko mu rukundo rwacu habamo amahoro, tubane neza, ariko we nkaba mbona utabishaka. Nzagukorera iki? Ureke kujya unca inyuma ujya mu bandi bakobwa. Mbabarira umbwire icyo nzagukorera. Erega kuba nanjye mbikora si ikosa ryanjye, ahubwo nuko nyine mba nanyweye inzoga nyinshi nyine zikanjyana mu bintu biri hejuru cyane. Ariko nyine ni ukuri pe, buri munsi ngusaba imbabazi, basi ijya umbabarira, ntabwo bizongera pe, ni ukuri kandi ndakurahiye pe. Mpora nkuha imbabazi buri munsi, ariko we ntabwo ujya ugerageza ngo uhinduke nyine uve mw'abo bakobwa b'inzira. Ubu se we ntabwo ushaka ko tumera neza nk'abari imbere bakumva baba bakundana? Ntabwo ubiruzi. mvuge ku muntu muvura amaso. Ako bebe, ndagukunda, mba numva naguhoza ku mutima iteka ryose ukabikeneye. Erega ntabwo mba nshaka kuroba, mba nifuza ko buri munsi wakwishima tugaseka cyane, ko nkoza ku mutima mba numva mbere nkawe. Ni ukuri pe, ibyo nkora ujye umbabarira, gusa ngiye kuzikosora hasi, ubone ko nanjye basi ndi umuntu w'umusore w'agaciro kandi ugukunda by'ukuri. Ntabwo nifuza ko wahora nawe nyine numura, nanjye ndifuza kuba namera kumva tugabanaho neza, twishima tukanezerwa. Se wowe ntabwo wakwifuza. Gusabira ndenga, ndumva meze nk'umuntu ugenda mu gihu ntazi bintwara. Gusinzira simbi iri mu bwuzu, wankunze ntabikeka, nta n'uwabonaga yuko bishoboka, kuko hari benshi bagushaka kandi bafite ibintu. Inshuti zawe zarakumbuza.